Yo, bitch, wagwa. You wanna fuck me? How many are you? How many are you? Oh, my dear, my dear, we are only two. Ugomba kuba muri nk'abatanu mayimu cyangwa bane baba bake bakaba batatu urenze gutangira akazi ko kujya kubahiga story by story aho on Friday uzajya uri kuvuga indimi esheshatu zikurikira none se uri wenyine cyangwa ufite n'ikindi kindi cyane ko njyewe nakubwiye ko nzongera kugusubira no kuri n'undi mukobwa ngiye nshaka kirisa mu buso so waje tukazasubirana ejo bebe arerimo bebe nakunda ubu nyine nakunda ubu nyine kuko ngiye mfite ibintu byinshi mu mutwe wanjye ushobora no kugusukera nkagusukera nabi ushaka ikindi gikipe kigusukera ingendo rero nka bobo pro agusukera ariko ja watuje wowe turashize uyu wagiye kutwica tutakugasonga bugari ahubwo turaruha dufunge ntuzene urete gato ndumva amajwi ugiye kuri na amajwi se cyangwa ni na amaskrinshot ugiye kutwoherereza ngabaha nje nago njya nkoresha nkoresha proof na chat zose ndaziba I am serious nyine n'ubwo sindimo guta I'm going home right now. Listen, one more time. The story. Mbabarira. Subiriza hiyo rikodi. Ndashaka kusetinga kurikodinga ibi. Please. Ndasabi. Jaji rero. Niburikodinge. Buretse gato. Niburikodinge. Na kumvisha izo VN nizirangira avuga ati ibyo nashaka kumvisha birarangira. Kuko nubundi ndumva ibyo yago yavuze ari byo nk'uko yavuze ati bazanye na Bobo Pro naribi reka tumuha umwanya azi we niba uri codinga ari codinga reka twumve ubu nashyizeho rikoda jiha ariko ndavuga ibya ndashyiraho ya yago nshyiraho nanjye ndi ku replying nibyo bitwereka ko mwavuganye nshyiraho yago I am serious. I'm going home right now. How many are you? Nakubwiye ko nzongera kugusubira no kuri n'undi mukobwa ngiye nshaka kirisa mu buso so waje tukazasubirana ejo bebe arerimo bebe nakunda ubu nyine kuko ngiye mfite ibintu byinshi mu mutwe wanjye ushobora no kugusubira nkagusubira nabi nshaka ikindi gikipe kigusubira ingendo rero nka bobo pro agusubira yahise avuga ngo mayibu uhita umfata ku ngufu ukihagera birandika ndakurahiye aya ma message nawe turi kuba
kubasha kubona turamutse tubonye mu yawe ai iriya message yanditswe na nani kareka ni yago wayanditse kandi nijoro uribuka yuko yavuze yuko atakoze iki ngo nshaka kuzamukira he ku izina rye ngo yavuze sinzi nuko reka ari umuntu wanyereje screenshot dukomeze asifate ku ngufu mfate ku ngufu icyo ni cyari nsubirayo nsubira mu masufuri byakwiri ujya kurya na none byakwiri wasanze byahiye asanze bihari ubwo binashyushye abanza kurya bari babiranjije kwiteka none tanirira ndarya pe ndakurya Akusko ari batetse ngo kuri ya munsi. Eh naga koko. Wazaraga koko. Ndakabura abashu bose bazukurika. Ndayisome ngo mayibu. Ngo kinjira umfate kongo. Ahubwo se wanikoze mu kare. Ngo musa se. Ariko banza kadakari kari kwinjiraho gato yakona nani wevu. Ah eh kuri zo tariki 17. Yana yindi kunanirwa. Urumva yo maturu twara yamanutse neza. Oya nibyo. Ngo birumvikana kuko iyo bimeze gutyo umwana yizanya aje kurya wegeranye uduturu twose uradupangira. Ndabona mu mpereze mfuka y'imiceri n'ibiki byose nge nteka. Ndabona ibiryo bikora umuti. Urahari. Ariko ja watuje wowe. Turashize. Ah. Uyo wagiye kutwica tutakugasonga bugati ahubwo turaruha dufunge ntuzene kugira eh buretse gato ndumva amajwi ugiye kuri na amajwi se cyangwa ni na screenshot ugiye kutworereza gabaha nje nago njya nkoresha vo nkoresha proof na chat zose ndaziba I am serious nino so sindimo kuta yeah I'm going home right now I'm going home right now Ono se yago zereka ngo bazi ni gute unzu uri bunzane n'abantu tugeze nyerekana amafoto yabo na nawe shikumva warashaje sha nago tukika kurenda nabo tukika nabona ko umuntu mukuru nyine utekereza ibintu binini kuri ibintu nyine ubwo ubuzima bwe uri vinga live ariko ndimo ndagenda mukishamo ijisho bikamba bazama binaje nabona kuri agasimu cyagiye babwo kumuzana ariko uri mukuru ni mukije kuza kubana n'abantu bana amafoto yabo ngo menye ngo wagwa Listen, one more time. Sorry. Mbabarira. Tubiriza iyo record ndashaka gusettinga ku recordinga ibi bintu. Please. Ndasabye. Jazz rero niba uri recording recordinge buretse gato. Niba uri recording recordinge natwumvisha izo VN nizirangira avuge ati ibyo nshaka kumvisha birarangiye. Kuko n'ubundi ndumva ibyo yago yavuze ari byo nkuko yavuze ati bazanye na Bobo Pro nari bireka tumuha umwanya azi we niba recording reka twumve ubu nashyizeho recording jiha ariko ndavuga ibya ndashiraho ya yago nshiraho nanjye ndi ku replying nibyo bitwereka ko mwavuganye nshiraho yago I am serious. You know, so I'm going home right now. I'm going home right now. You say I go to the Congo. You go to Uri. Uri wants to know about the things you need to photo. Yeah, but now it's time for a change. Change. I go to Kika Brand. I go to Kika. I want to go to Mukuru. Nini utekereza ibintu binini kuri ibintu nyine ubwo ubuzima bwe uri vinga live ariko ndimo ndagenda mukishamo ijisho bikamba yo bitch wagwa you wanna fuck me Shaka ikintu gikipe kigusukera genda urebe nka Bobo Pro agusukera